nta mukobwa wagombye kuba akicwa no gukura mu inda. Iki kiganiro twabateguriye turagira ngo tuganire by'umwihariko impamvu mw'iki kinyejana cya 2021 tukibona mu Rwanda abakobwa cyangwa abagore bagipfa kubera ko habaye gahunda yo gukura mu inda ku buryo budasobanutse. Njye ukibagezaho nitwa Dr. Anicette Nzabonimpa, nkaba ndi umuganga w'impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, nkaba ngibagejeho mu rwego rw'umushinga RHI, Rwanda Health Initiative for Youth and Women. Iyo dukurikiye imibare tubona y'ikigo cy'igihugu cy'ihorishamibare mu Rwanda, batugaragariza ko buri mwaka hakigaragara abagore bapfa babyara basaga 200 ku bagore 100,000 babyaye abana bazima. Ibi kandi bikagaragara ko mu mibare tubona ya Minisiteri y'Ubuzima, umwe w'abagore bapfa usanga hakiri ikigereranyo kitari gitoya cy'abagore bapfa bazize gukura mu inda. Abo bakaba bigaragaza ko bashobora kugaragara ko bakuye mu inda, wenda inda yikuyemo, yivanyemo, cyangwa se bikanagaragara ko umugore ashobora kuba nawe yashatse gukura mu inda cyangwa umukobwa, noneho bikaba byamuhitana akabura ubuzima. Kuki bikiba rero? Ahangaha ndagira ngo mara badukurikiye impungenge cyane cyane abagore ndetse n'abakobwa ko rwose ibi bitagombye kuba bikiba, cyane cyane ko umuryango RHI ufatanyije na Leta y'u Rwanda binyuze muri Minisiteri y'Ubuzima n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC hagiye hashyirwaho gahunda zitandukanye zo kwegereza abantu serivisi ndetse n'amakuru yo kugira ngo abantu birinde ntiyongere kuboneka koko abakobwa cyangwa abagore bakomeza kwicwa no gukura mu inda, cyane cyane babagiye kubikorera ahantu hadasobanutse. Ikigaragara ni uko ubu ngubu mu Rwanda nk'uko byemewe n'itegeko ryo mu mwaka wa 2018, itegeko rigena ibyaha n'ibihano mu Rwanda, ndetse tukanabibona no mu iteka rya Minisitiri w'Ubuzima rya 2019 rigena uko serivisi zo kura mu inda zishobora gutangwa mu Rwanda. Nuko buriya umuntu wafashiye gahunda, wafashiye icyemezo cyo gukura mu inda, atagombye kujya ahantu hadasobanutse ngo ajye kwa magendu, ngo ajye ahantu hadasobanutse mu mavuriro adasobanutse atafitiye uburenganzira, cyangwa ajye ku bantu batabyigiye batafite n'ubushobozi, ahubwo yagombye kubona serivisi ku buryo bwagenwe n'amategeko kugira ngo habwe serivisi nziza neza kandi agire ubuzima bwiza nyuma yo kubona serivisi. Ariko noneho ntanagongane n'amategeko ya Leta y'u Rwanda, cyane cyane ko gukura mu inda ubundi ari icyaha, kandi noneho hakaba itegeko rigaragaza ko hari abantu gusaba ibyiciro 5 bashobora kubona iyo serivisi ntibabihanirwe, aribo umwana, umuntu atewe inda ari umwana, umuntu wafashwe ku ngufu agaterwa inda ku ngufu, umuntu washyingiwe ku ngufu agaterwa inda no bamushyingiye ku ngufu, umuntu watewe inda n'umuntu bahuje isano ku rwego rwa mbere n'urwa kabiri, cyangwa mu gihe icyo ari cyo cyose bigaragaye ko inda umuntu atwite izagira ikibazo ku buzima bw'utwite cyangwa no ku buzima bw'umwana uri mu nda. Ibyo ngibyo rero igituma abantu tukibona abantu bari gupfa hirya no hino bazize gukura mu inda, navuga ku kintu cya mbere ari ukutagira amakuru. Kutagira amakuru ku kwirinda inda muri rusange, cyane cyane ko buriya ko kugira umuntu atwara inda atabyiteguye, nuko bataba yabonye amakuru cyangwa ngo abone na serivisi zo kwirinda gutera gutwara inda atiteguye, abyo akunda kwita no kuboneza urubyaro, ariko no kuko batarashaka
no ku rubyiruko bashaka gukora izo serivisi birinda inda zitifujwe. Ikindi cya kabiri ni uko tubona hakiri abangavu bagaragara hirya no hino bagitwara inda z'imburagihe. Izi nda z'imburagihe nazo rero zikaba zifatwa nk'ikintu muri make cyipfunwe mu muryango cyangwa se cy'ubusembwa mu muryango, noneho bikaba byatuma kuko bari abantu bajya gushaka serivisi bihishe biyenyegeje kuri ba magendu, noneho bikazakurikiraho ku iyo serivisi yo gukura muri shobora gukorwa nabi kuko kabona umuntu arapfuye. Ikindi ariko hari n'igihe usanga koko abantu bashobora kwicwa n'inda wenda n'umugabo ubana n'umugore, ari ugasanga inda wenda yarayitwaye igira ikibazo cyo kwivanamo ariko ntakurikiranwe ntagere ku ivuriro rimwegere hakiri kare, ahubwo akabanza kujya kwivuza kwa magendu kuko abantu benshi bakunda kubikora, cyangwa akabanza gutegereza agira ngo ibibazo bizikiza. Arono dukangurira abantu bose ko rwose mu gihe umuntu yaba yagize ikibazo cy'uko inda yari atwite ari kubona igiye kuvamo, yagize nk'ikimenyetso wenda cyo kuyiviraho, kuribwa mu nda n'ibindi, cyangwa tumva wenda ko umwana akina mu nda kandi yamwumvaga, cyangwa se no kwaba wenda abantu batwenda batabyifuza agafata icyemezo cyo kuba yayikuramo, kuko zitokangura abantu kwegera amavuriro abegereye bagahabwa ubutumwa, bagahabwa ubufasha, bagahabwa na serivisi hakurikijwe icyo amategeko y'u Rwanda ateganya n'icyo amabwiriza yo kuvura ya Minisiteri y'Ubuzima ateganya. Ikindi navuga ni uko buriya kuri iki gihe nta muntu wagombye kuba agipfa yishwe no gukuramo inda, kubera ko ubu ngubu nubwo serivisi itangwa ariko noneho n'abantu bagomba gukangurirwa ko mbere yo kubona serivisi bagomba guhabwa n'amakuru nyayo yuko serivisi itangwa, yuko bakwinda n'ingaruka zizakurikiraho. Ibyo byose bikubahirizwa ari uko bagannye amavuriro yemewe na leta kandi afite ubushobozi bwo gutanga ziriya serivisi. Ikintu nacyo ni uko dukangurira abaturage muri rusange gufasha aba bana bakiri bato b'urubyiruko, ingimbi n'abangavu, ko hatabaho iki kintu cyo kuba batwara inda cyangwa bagatera inda z'imburagihe, ariko n'igihe byaba bibaye bakerekwa bagomba kugana kandi ababyeyi bakabashyigikira, ntibabatera umugongo ngo babahe akato, kuko muko kubatera umugongo no kubaha akato niho havamo bya bitekerezo byo kujya gukoresha serivisi zitemewe zo kujya kwa magendu, ibintu bikagenda nabi. Ikindi nacyo ni uko buriya ubu ngubu ubuvuzi bugeze kure, abantu bajya batinya kugera kwa muganga kuko cyane cyane no kuri abigo nderabuzima bashobora guha umuntu amakuru ku buryo rwose bunonosoye, ndetse bakaba banamufasha kumenya niba atwaye inda nubwo yaba inda itifujwe uko ubuzima bwe buhagaze n'uko ihagaze, bakaba bamurangira noneho nashobora gukura serivisi ku buryo bwateganyijwe. Ikindi cya gatatu ni uko buriya hari n'abantu babura serivisi kubera kutagira amakuru, batanazwi ko buriya iyo umuntu yatwaye inda ari munsi y'imyaka 18 iteko rigena ko aba yafashwe ku ngufu. Hari abantu batazi ko iyo umuntu yafashwe ku ngufu agaterwa inda atabishaka agomba kwegera serivisi ya Isange One Stop Center iri mu bitaro by'uturere byose tuzi mu Rwanda, kuko iyo serivisi bihari kandi bagumuha amakuru bakumuha serivisi bakaba bamufasha. Yaba ari wenda n'icyemezo kindi kizafatwa, niba ari cyo kugumana inda akayibyara cyangwa niba ari kuyikuramo, ariko kikemezwa mu Isange One Stop Center, cyane cyane ko ahangaha bamuha n'ubufasha bunyuranye,
hari no kumuvura izindi ndwara ashobora kuba wenda yaranduye mu gutwara yanda nazo bakazimuvura hari nk'indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina harimo na virusi itera sida ibyo byose baramufasha ndetse ahubwo n'igihe yegereye isange one stop center kiri kare bashobora no kumufasha no kuba bamurinda kuba yasamana yanda yazavuramwe bizazane byo wenda byo byuko yazanamwe yazanamwica ikindi nacyo nuko buriya uretse isange one stop center iri ku bitaro binyuranye buriya n'umuryango RHI nawo ufasha leta y'u Rwanda mu gutanga makuru kubijyanye nuko abantu bakwitwara kugira ngo badatwara inda zitateganyijwe birinda zimbura gihe kubangavu ariko n'igihe wenda hakenewe na serivisi yo gukuramo inda ibe yaboneka biciye ku bikorwa biterwa inkunga n'uyu mushinga RHI banyuze mu mavuriro azwi cyane cyane nko nk'ariya mu karere ka Musanze RHI yafashije amavuriro yaho abona ibikoresho byo gutanga serivisi z'uzaga imyorokere muri rusange ndetse n'uwagira n'ikibazo cy'uko yaba afite ikibazo cyo kuyatwaye inda atifuza ashaka serivisi yo gukuramo inda n'akayayibona haba ku bitaro bya Ruhengeri haba ku bigo nderabuzima binyuranye byagiye bihabwa ibikoresho binyujijwe mu muryango wa RHI harimo ndetse na cya gikoresha abantu bakunda kwita ko ari icyuma cy'abazungu gikunda kugikireba mu nda kigapima umwana w'i munda bakunda kwita ekograph ekografi yo zirakorwa ndetse no ku bigo nderabuzima ku buryo rwose abantu bashobora kubona serivisi nta kibazo cyo nasorezaho rero ni ugukebura abadukurikiye no kubaremamo icyizere mbabwira nti rwose kuri iki gihe ntihazagire umugore uzongera kwicwa no gukuramo inda kuko inda yavuyemo agatinda mu rugo ntaje kwa muganga hakiri kare kandi kwa muganga bashobora kumufasha yandi iri kuvamo ikavamo neza itamuteje ibibazo cyane cyane ko hari serivisi tugomba kwita ngo ni na post abortion care ifasha abagore batangiye gukuramo inda cyangwa bakuyemo inda kugira ngo none badakomeza bava cyane cyangwa batagira ikindi kibazo cya infection wenda yazabica bitewe nuko batakurikiranwe neza mu gihe cy'uko inda iri kwivanamo cyangwa bagize ikibazo cyo gukuramo inda ikindi nacyo nuko RHI ifatanyije na leta y'u Rwanda yagiye itanga ubushobozi kugira ngo amavuriro amwe namwe ahikorera agire ubushobozi bwo gukurikirana abantu bafite kiriya gitekerezo cyo gukuramo inda cyangwa abantu bashakira serivisi kugira ngo babibone ku buryo bworoheje ahangaha ndagira ngo nanavuge ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ku itariki 30 z'ukwezi kwa cyenda Minisiteri y'ubuzima yatangije ku mugaragaro ubukangurambaga buvuga buti ntihagire umubyeyi wongera gupfa atanga ubuzima rero bigaragara rero ko nta n'umubyeyi wagombye gupfa koko yaba atwite ngo yicwe n'inda cyangwa se ngo anapfe koko ari gukuramo inda kubera ko ubu ngubu ingamba zashyizweho kugira ngo abantu birinde gusama inda zitifujwe abangavu birinde inda zimbura gihe ariko n'utwara inda atifujwe hari serivisi zitandukanye zagiye zishyirwa mu mavuriro haba ibigo nderabuzima haba ibitaro kugira ngo bakurikiranwe serivisi umuntu akeneye ayibonye ne anyuze mu nzira nziza atarinze guciye ubusamo kugira ngo wenda uzaba inyuma bizanamuhitane ndagaya rero abantu usanga bakigira ikibazo cyo gutwara inda batifuje baranze gukoresha nk'uburyo bwo kwirinda gusama inda batifuje ugasana noneho banatwara n'inda ugasana ngo bafashe icyemezo kigayitse cyo kujya muri magendu kuyikurirayo kubera ko ibyo ngibyo rwose ni byandi biganisha kuri kwa guhitanwa no kuvanamo inda kandi bagomba kwegera amavuriro afite uburenganzira akaba serivisi inoze kandi ubuzima bwabo bugakomeza kugenda neza ndagaya nabwo na bamwe bitira umwuga w'ubuvuzi bakaba bakorera amavuriro atandukanye yaba wenda n'aya leta adafite uburenganzira bwo gutanga iriya serivisi yo gukuramo inda
haba n'amavuriro yigenga, wenda usanga nayo adafite uburenganzira bwo gutangira serivisi, usanga wenda bakiyishe inyuma y'abakobwa cyangwa abagore baza babasanga bakeneye serivisi yo gukuramo inda bakayibaha, ariko icyo kigo kitabyemerewe cyangwa umuntu uri kubikora atabyemerewe. Ibyo nabyo nibyo kugawa, ahubwo bajye basobanurira abantu babereke naho babona iyo serivisi nk'uko byagenwe n'amategeko, nk'uko umuryango wa Recayi tubikangurira abantu bose. Ikindi nacyo ndagaya bariya abantu bo ku midugudu, ababyeyi, inshuti, abavandimwe, bari aba magendu bashobora kubona nk'umwana yatwaye inda, icyemezo kikaba icyo kumujyana ahantu hadasobanutse. Hari n'ababa bambutsa bakabajyana mu bihugu duturanye ngo bajye gukuriramo inda, akenshi ukazasanga ugiyeyo ntagarutse cyangwa se na serivisi bamuhaye kuko iramuhitanye, n'uwidahitanye ikamusigira ubusembwa, ikamukomeretsa, ukazasanga asigaye wenda bamukuyemo nyumura, bamukuyemo nyababyeyi, cyangwa se baramwangije ku buryo asigana bwa urwego bwo kujojoba bwa fisitire, cyangwa akaba yagira ikibazo cyo kutazongera no kubyara bibaho kubera ingorane yavanye mu gushaka gukuramo inda ku buryo budasobanutse. Reka nsoze rero mara impungenge badukurikiye ko rwose ntihazagire umuntu uzongera kongera kwicwa no gukuramo inda, kubera ko umuryango Recayi, Leta y'u Rwanda binyuje muri Minisiteri y'Ubuzima no mu cy'igihugu cy'ubuzima RBC, n'abandi bafatanyabikorwa banyuranye bo muri sosiyete sivile n'imiryango ifasha Leta, ko hashyizweho gahunda yo gutanga amakuru, yo gutanga serivisi zo gukumira gutwenda umuntu atifuje, ndetse no mu gihe umuntu ashaka serivisi yo gukuramo inda, bikaba byakorwa ariko bikurikije amategeko y'u Rwanda n'amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Ushaka rero amakuru azegera ivuriro yegereye bamuha amakuru, cyangwa yegere umuryango Recayi, Rwanda Health Initiative for Youth and Women, bamuha amakuru nyayo aho yakura serivisi ndetse n'uko yitwara kugira ngo atazabura ubuzima mu icyo gikorwa cyo gukuramo inda yajya ahantu hadasobanutse. Murakoze.